저버린 샤. Kadusuhuzanye Yesu ashimwe. Hallelujah. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana tuze kuganira. Kadusome mu gitabo cya Yobu. Turasoma mu bice 23. Dusome ku murongo waho wa gatatu. Ndetse turagera ku murongo waho wa gatandatu. Ni kuri page 498 kuri Bibiliya zimwe na zimwe. Ukurikije uko Bibiliya zanditswe ari waho imirongo idahura ariko kuyo mfite ni kuri 498. Niba twiteguye reka dusome. Haravuzwe ngo Yobu. Aravuze ngo iyaba nari nzi aho nayibona ndetse ngo ishyikire intebe yayo nayitangirira urubanza rwanjye rwose akanwa kanjye nkakuzuzamo amagambo yo kuyibwira yo kwiburanira nkamenya amagambo yansubiza nkumva icyo yambwira mbese yankangaza imbaraga zayo nyinshi oya ahubwo yanyitaho ka twongere twimuke hirya mu bitabo bindi bibanza turasoma mu gitabo cya Samweli wa mbere turi busome mu gice cyaho cya mbere ni kuri page 258 turasoma igice cyawe cya mbere dusome ku murongo wa 12 ndetse turagera ku murongo wa 15 kadusome haravuzwe ngo nuko akomeza gusenga atyo imbere y'Uwiteka Eli yitegereza umunwa we kandi muri uwo mwanya Hana yasabiraga mu mutima we iminwa ye ikanyeganyega ariko ijwi rye ntirigire gute ntirihinguke nicyo cyatumye Eli yibwira ko yasinze nuko Eli aramubaza ati uzageza he isindwe ryawe mbese waretse vino yawe 15 Hana aramusubiza ati ashwi databuja ndi umugore ufite umutima ubabaye ntabwo nanyoye vino cyangwa igisindisha cyose ahubwo nsutse imbere y'Uwiteka amaganya yo mu mutima wanjye amen haleluya amazina yanjye reka nonono ngereho nakangaka nitwa engineer Ngoma Nziza Sebastien impamvu ngashyizeho mu minsi nahagaze ahangaha ntabwo njya nkunda kukongeraho ariko ndi hariya numvise ko ari ngombwa kuko nkwiriye kukababwira impamvu hari muri 85 nigaga mu mwaka wa 5 birumvikanye muri 85 nigaga mu mwaka wa 5 wa primaire hanyuma rero iyi Imana ijya gukora ikintu iragitegura ikakinjiza mu mutima wawe ukagikunda kitaraba ukazagikunda cyabaye ukazagikunda cyasohoye kugeza igihe kizabishimwe ryawe iminsi yose haleluya nagiye mu rusengero gusenga aho nasengeraga tuhasanga umuntu wari ufite imodoka nziza y'ikombe akajya atwara abana akabaha lift akabashyiramo akabatwara akabakura nkana akabageza ari hepfo tujyamo mbaza mushiki wanjye ndamubaza ntari ko
kubera iki hari hano hari imodoka imwe gusa imeze gutya izindi twari tuzi icyo gihe ni za Toyota Stout nizindi za kera nyine muzi zo muri icyo gihe ariko iyo ngiye yicaragamwe ifite n'amarido n'utundi tuntu kumva uri nko mu nzira iri kugenda twumva rero dutangiye kuyikunda arambwira ngo impamvu uyu muntu ari ufite imodoka nuko ari umu engineer ndavuga ngo icyo nicyo nshaka kuzaba cyo hanyuma njya kwiga ibya kera murabizi ntabwo abantu bigaga ngo uwo munsi bahite batsinda hazamwe impamvu nyinshi ndiga ndangiza umwaka wa munani nkoze ikizami sinashobora kujya kwiga muri secondaire ndasibira mu wundi mwaka icyo gihe njya kwiga ngiye kwiga mpita njya kwiga ibintu byitwa travaux publics construction hari muri 89 turagenda turiga duhura n'abandi igihe kigeze ngeze nko mu mwaka wa gatanu sinashobora gukomeza habaye amarorerwa mu gihugu sinakomeza hashira imyaka igeze kuri itatu n'igice ibintu biba nk'aho byapfuye bitakinariho muri iyo myaka habayemo nari narabaye umuntu w'umupagani mubi nibyo byo kujya gusenga reka mpavuge nasengeraga mu bakatolike ntabwo nari nkijyayo rwose nabyukaga nibyukiye ku kabari kandi uze kubara muri iyo myaka uraza gusanga muri icyo gihe narifite imyaka 20 na muri iyo myaka nize mu muco umwe mubi wo mu kabari mu byo nakoraga hiyongeraho no kujya kuraguza ubundi ubwo umuntu ufite imyaka ingana gutyo yanajyayo ubwo yaza kumenya icyo bari buze kumubwira ibintu biba nk'ibitariho ariko ndetse mbona ko n'umugambi urangiye ariko niki nshaka kuvuga mu myaka yakurikiyeho Imana yanyigishije cyane isomo rimwe irategura cyane cyane kuva maze gukirizwa nakijijwe muri 95 maze gukizwa inyigisha isomo rimwe ryo kwiga ko umuntu atazabeshwaho nibyo yize somo ndaryiga ndangiza secondaire yaryo ndakomeza ngera muri kaminuza ubanza narabonyemo na PhD irangije kubinyigisha habaye mu kintu kimwe imaze kunyereka neza ko umuntu atazabeshwaho nibyo afite n'icyo ari cyo nibyo yize icyo gihe nabaga nk'umukandida wakabaye wenda naba nk'umuyobozi nibwo natangiye kujya njya gushaka akazi nagerayo nkakabura tugakora akazi rimwe na rimwe k'abantu bo kuri icyo cyiciro ariko ikindi gihe cyanagera hakaba nubwo akazi kabuze bati nta kazi gahari uyu munsi dukeneye uyu munsi babita ngo nabakirina kubera ko badashaka kuvuga ibintu by'isuku biba birimo ibintu by'umwanda ariko twageragayo tugakora ibintu by'isuku ndetse tugakora akazi k'abayede ariko ibyo ntacyo byari bintwaye mbibamo iryo somo ndaryiga nza kugera igihe Imana ikingura undi muryango niga indi myaka 2 ndangiza secondaire ariko noneho ira bikabya cyane ihita inyigisha ko kubera ko umuntu atazabeshwaho nibyo yize mva muri domaine y'akazi nakoraga njya gukora akazi ko muri depo rimwe na rimwe akaba nubwo duterura imyaka urumva nawe umuntu w'umutekinisiye ntibihuye n'ibifite n'isano ariko Imana yari ifite iki yari ifite umugambi hanyuma icyo ngicyo ndagitambuka
igihe kiza kugera nongera kujya kubona buruse njya kwiga muri kaminuza. Aho ngaho abo tubana ahangaha barabizi uko nayibonye, nababwiye ko nagiye gusenga atari nabyo ngiye gusengera. Yakoze neza, Imana imuhe umugisha. Biragatsindwa n'Uwiteka gusenga Imana itakubwira, tubwira ntiyumve, ntikubwire ngo umuganire. Ariko njya gusenga ngiye kuyibwira, irangiza irumva, isohoza umugambi wayo, isubiza icyo ntasabye. Haleluya. Icyo nyikundira rero ntabwo isubiza kuko twashonje, ishobora kutagusubiza kuguha ibiryo by'uyu munsi, ikaguha igisubizo cy'ibiryo by'iteka ryose uzarya. Nza kubona buruse njya kwiga muri kaminuza, ariko irakomeza irabinyigisha. Najya njya gusenga nkumva mu mutima wanjye akazi kose kazaboneka nzagakora, kandi nkumva ntacyo bintwaye. Simbizi niba hari uwaba ari mwanga, ariko hari umuntu umwe wigeze kumbwira, yari umukobwa mu bo twakoranaga icyo gihe, arambwira ngo atari ko waraduhemuke, ati nta nubwo twari tuzi kuri indyarya, kumbe wari warize ukaza gukora ubuyedanga, bitwaye iki se kubikora ukabona agatoki, ejo ubuzima bugakomeza. Turashimira Imana, uko yatugize n'uko yakugize birayihagije yo, ntabwo wowe biguhagije. Haleluya. Dushimiye Imana iduhaye umwanya kandi iduhaye uburyo bwo kongera ngo duterane, duhure, twiga ijambo ry'Imana. Reka nongereho iri jambo, Imana iracyafite uburyo n'uyu munsi wa none. Haleluya. Mu bidashoboka byo tudatekereza tutazi, n'uyu munsi iracyafite uburyo. Ifite uburyo bwo kubona uko wabona niyo visa, ifite uburyo bw'uko wabona ibyo kurya, ifite uburyo bw'uko yakemura icyo abandi batageraho, ifite uburyo, iracyafite umwanya, iracyafite uburyo bwo gukemura ibyo bintu. N'uyu mwanya yaguhamagaye, ifite uburyo bwo gusubiza ikibazo cyawe. Haleluya. Icyo rero nicyo cyatumye tuyitindaho. Kandi uretse n'icyo ngicyo, ndagira ngo nongere mbatangarize iki kintu. Imana yo mu rugendo yaraduhamagaye, abo yahamagaye ari abitabye, n'abarya watubwiye banyamugirya nino, n'abarya bagiye bavuga bati twebwe turapfa iki ko turi mu nzira, barashorera bose bakaza bakiroha mu bwato bati nyamara natwe turimo turagendana. Imana rero yo ni umukozi w'umuhanga, irabareka. Niyitwaye, ifite vora, kandi yitwaye igira gutya, ikagenda ireba imbere, ikagenda ibifite iribuze kujyana ari bukuru umuntu, ikaza kumugeza. Hanyuma habaho ko ijwi igomba gukoresha kugira ngo ibwire abitwaye, bamwe bataryumva bakayoba. Amahirwe dufite n'ayahe, nuko twakijijwe mu gihe cy'ubuntu. Yesu Kristo arakomeza agategata, ariko wimusiga we akongera agakomanga, Imana ikongera ikigarura. Haleluya. Ikongera ikagaruka ikagutinda uti nubwo atumvise, ariko ndongera musubireho. Haleluya. Imana rero igidutwara, yagera igihe ikagera nko mu nzira, yabona hari ibyo utangiye kugoreka bitameze neza, igakandagiraho. Hanyuma iyo ikandagiyeho ko ari ibitwaye, ibintu bimwe birahagarara. Kandi igitangaje, kubera ko itwara abantu bose, abayubaha, ababeshya, abatabeshya, abasambanya bakavuga bati natwe turi mu nzira, abajura, abibye, abakora ibibi byose, bose iratwara gusa kuko ni abantu bayo. Hanyuma rero umunsi yakandagiyeho ntabwo izakandagiriraho, umunsi wanjye ntabwo ari wizakandagiriraho kimwe n'uwo mwarimu. Si wo munsi izakandagiraho, hari igihe ibintu byawe bizaba bigenda bitera imbere, ubona bigenda ukabona ibintu bimeze neza cyane. Yarangiza umunsi umwe igakandagiraho gutya gusa gatoya, abakomeye n'aboroheje bose bagomba kwikubita imbere yayo, kuko ibigomba kugira gute, ibigomba kubabwira byanze bikunze. Kandi Yesu niwo murimo munini yakoze, kuko ntashaka kuzatakaza n'umwe. N'uyu munsi aracyariho uburyo. Haleluya. Icyo nicyo gituma duterana.
Yobu yaravuze mu bice 36 ku murongo waho ngira ngo ni nkuwa 22. Hari ahantu yavuze ngo Imana ikoresha ububasha, ikoresha ibikomeye ububasha bwayo. Hanyuma muri ibyo bikomeye ikoresha ububasha bwayo, irangije hari ahantu yageze iravuga ngo mwumva niyo iza ahantu sheregire ngo iyitegetse kwigwa iramanuka ikagwa, ngo kandi n'imvura yoroheje nayo iyikozeho irayibwira itigwa nayo ikagwa, ngo n'imvura y'umuriri mwinshi nayo nuko ngo ukwibwira nayo ikabyubahiriza. Arangije aravuga ngo nuko kandi ngo igaganyaza amaboko y'abantu bose ngo kugira ngo abantu bose babimenye. Ibyo bivuze ngiryo niyo mpamvu ikomeye cyane y'ijoro ryo gutabaza. Nta ukomeye, nta ubamo, nta woroheje, iyo ibishatse ikandagiraho kuri barya bakomeye bose igaganyaza amaboko yabo bagahagarara, ntagira ukora, ibyo ukora bigapfa bikagupfira mu maboko yawe, ibyo wize bikaburizwamo, utariza gakora katera imbere akagusumba kugira ngo izagaragaze neza ko ibyo ikora ari yo yonyine ibyihariye. Ni mu gihe cyubahiro. Hallelujah. Hanyuma rero umunsi umwe ikajya yitegereza ikaza nko mu gatenga ikareba ikabona umuntu w'umukiranutsi cyane, takoreka ndebe uriya muntu koko, buriya uriya muntu koko buriya ajya nkundara. Umunsi umwe ikaza yahagera maze igakandagiraho gatoya inzu ukabura n'ubwishyu, ukajya gucuruza ucuruzanya n'abandi ntibyunguke kubera ko yakandagiyeho gusa. Maze rero w'intwari wa wundi wamenye, wa wundi natangiye mvuga ngo yumva ijwi ryayo akamenya, kuko uwibwira ntabwo iramubwira kandi ikamutindaho kugeza ubwo imenya ko ikimubwiye acyumvise. Uwagize amahirwe yo kumva rero yumvira he? Yumvira ahangaha. Hanyuma uwumvise rero abigenza ate? Iyo amaze kumva azayirukanka ni he mu ijoro ryo gutabaza, kuko utabaza uwuzi yakurengera. Hallelujah. Abakomeye n'aboroheje igaganyaza amaboko yabo kuko ikoresha iby'ububasha bwayo, ikoresha ibintu byayo, iby'imbaraga zayo, iby'ububasha bwayo, yarangiza ikabitegeka ngo nibigende bityo, yagera ku muntu igakoraho gutya gusa. Hanyuma igitangaje cyayo, ntabwo ku Mana ntiyitayeho. Kambabwira aka kana, hari umunsi tujya tubaho ugasanga nabo bakomeye n'uwambaye ikote n'uworoheje n'utaryambaye n'uwaje ameze ukuntu. Iyo itarakoraho abantu bose baba bazi ko ari ibitangaza. Ariko reka mbabwire, ari ujya guhaha ajyanye ambaraje, ari n'umuntu ujya guhaha agashyira muri stock, ari n'uwajyanye afite amamodoka baherekeje bakazana bagashyiraho ngabo, ari n'uwajyanye umufuka, ari n'uwaguze idodo n'inyabutongo narengarenga n'iki byose agatwara akazana aho ngaho. Iyo yakandagiyeho abakomeye barara batariye kandi birimo bipfa ubusa muri stock, kuko ikora iki? Ikoresha ububasha iby'imbaraga zayo. Hanyuma rero uko yagendere wa mukiranutsi wano mu gatenga, ni ku munsi umwe yigeze kugenda itekereza, igeze mu nzira yumva umuntu arayinyuze kabisa, iravuga iti mbonye umugabo noneho. Ibona umuntu witwa Yobu. Buri urubanza rwa Yobu ni Imana yarutangije. Yabwiye Satani ariko witegereje umugaragu wanjye Yobu, nuko ankunda, nuko akiranuka, n'imirimo akora ngo ni ukuri nta gicumura agira. Satani rero abaramubonye, urubanza rwa Yobu ruratangira. Rutangira kubera iki? Aratangiye Yobu nawe ntiyari yarigeze kumenya iryo somo. Icyo kora yarazi Imana, akamenya ubutwara, akamenya n'ububasha n'ubushobozi bwayo. Hanyuma rero umunsi umwe Imana iza kugira gutya iragenda ikoraho gatoya cyane. Umunsi umwe amatungo yose aragenda, undi munsi abana barashira, undi munsi ibyago biramwuzira, ibintu byose biramugonga. Bimugonga atabigize mu iki? Atabigize mu ruhare. Mbese mbabaze, ninde muntu wagira uruhare rwo kwikururira ibyago keretse umunyabyaha? Ariko Yobu Bibiliya iramuhamirije ikavuga ngo uwo yari umukiranutsi wanjye. Hanyuma rero iyo dukuyeho iby'ubukiranutsi no gukomera no kuba abantu boroshye, Imana mu bintu tutayizeho muri kamere yayo yihariye
yisigiyeho akantu kagomba gutuma uko wakomera mu mbaraga zawe ugomba kwishaka byanze bikunze. Umunsi umwe rero iza gukora kuri Yobu. Umunsi yamukozeho hahise havuka ikibazo cyane. Ndagira ngo mbatangarize uyu munsi wa none hari indirimbo tujya turirimba ivuga ngo Yesu niwe nshuti wenyine, nta nshuti ibaho yasa yahwana nawe. Hanyuma rero ikozeho ubwa mbere na mbere habayeho iki? Habayeho ko abantu bitwa inshuti ziwe baramusuye, murabiza ya mateka, ngo baragiye bamara iminsi irindwi batavuga, nta kintu bakoze, nta kintu na kimwe kibaye. Barangije baracaceka ntibavuga baragenda. Uko iminsi igenda yiyongera, abantu batangira kugenda bahindura ibitekerezo byabo. Bigaragaza neza ko abantu bagiye bavuga bakavuga bati nta muntu wahura n'izi ngorane, nta wahura n'ibyago atari ibyaha yakoze. Umverifaza ukuntu yatangiye muri 2022 aterega ntibishoboka weho ko waba warabaye uku nguku. Ati dore icya mbere, ati iyo ugeze ku bantu b'abakene ntabwo ujye uba wamenyera icyo bakwiriye kurya. Aravuga ngo abashonji ubima ibyo kurya, arangije aravuga ngo impfubyi ntiwigeze na rimwe no kuzimenya no kuziha icyo kunywa no kurya, yewe haba n'icyo kwambara. Aravuga ngo abapfakazi ngo ujye ubareba ngo banagusuhuza ngo ntugire icyo ubamarira bakagenda amaboko gusa. Arangije aramurega aramushinja ikindi, aravuga ngo yewe ngo reka nkubwire ngo wanafashe ngo n'imigabane yabo kwaso, urangije urayikubira yose urayijyana, nicyo cyatumye ubu mutunzi. Amushinja ibyaha byinshi cyane. Ariko mu ntambara zo turwana nazo, icya mbere na mbere gikomeye cyane muri ibyo bintu tugenda duhura nabyo, ni ukumenya urugamba uri kurwana n'uruhe. Uyu munsi wa none mu magambo twasomye tugiye kuganira ijambo rivuga ngo kumenya gusenga mu gihe cy'ibibazo. Kumenya kugera gute? Kumenya gusenga mu gihe cy'ibibazo. Uyu Yobu rero ni hariya twasomye, aravuga ngo iyaba nari nzi aho nayibona ngo nayitangirira ngo mu kanwa kanjye nuzuze amagambo, hanyuma nuzuzemo amagambo yo kuyibwira ngo kandi nshore urubanza rwanjye. Arangije aravuga ngo mbese yankangaza imbaraga z'ububasha bwayo, ese yansubiza inyuma, ese uyu munsi nayibwira yabasha kumva? Arangije aravuga ngo ya, nkurikije uko nyuze, uko tuziranye, nkurikije uko twabanye nayo, ntabwo yansubiza inyuma ngo ya, ahubwo aravuga ngo ahubwo yanyitaho. Haleluya. Mu bihe byacu tugira by'imibabaro n'ingorane tujya duhura nazo, ikintu cya mbere ni ukumenya kuvuga ngo mbese ni rugamba ki, ni iyihe ntambara turi kurwana. Muri uru rugamba haragaragaramo isomo rikomeye cyane rigaragaza muri iki gihe cyo kumenya gusenga mu gihe cy'umubabaro. Hagaragaramo kumenya ngo umuntu wamenye urugamba ari kurwana narwo yitwara gute. Iyo ibibazo byari bimaze kuba byinshi cyane, bimaze kugota Yobu, Yobu yarabanje araceceka. Ariko icyabanje guceceka cyane, Imana yari itegereje ireba agapira ribuze gutera, ikurikirana uko umukino uribuze kugenda. Baramushinja, uwa mbere aragenda, Eliho aragenda, araza, bose bamushinja ibyaha n'ibyo atakoze, arangije araceceka ntiyagira icyo avuga. Ariko iyo akiza kugira icyo avuga, ni ukuvuga ngo byajyaga gutuma Imana iza kumufatira aho ngaho ikabona koko atabashije kugira gute gukiranuka. Hanyuma ngo araceceka, ariko Imana gutegereza ngo kwari ukugira ngo irebe cyane, irebe kamere mu muco wayo yari isanzwe imenyeranyeho na Yobu, irebe ko Yobu azagaragazamo igicumuro cyo gucumura, irebe ko azavuga amagambo y'ubugoryi. Ariko ngo araceceka cyane ntiyagira icyo avuga, nicyo cyatumye aterura aya magambo aravuga ngo ariko none uyu munsi hari aho yabanje kuvuga, aravuga ngo dore ndagenda nkashaka nkajya iburyo sinyisangayo, kandi nasubira n'inyuma ngasanga idahari,
ngiyo ngiye mu kuboko kw'ibumoso ahikorera nabwira nyihisha mu kuboko kwayo kw'iburyo ntihari aravuga ati Imana ndayibuze muri uru rugendo rero bijya bibaho kw'ingorane dushobora guhura nazo ariko twahura nazo icyambere na mbere n'ukumenya uwo ugomba gutabaza iyi ngorane zaje icumbi ryabuze ibibazo byaje amagorane yabaye utayagizemo uruhare wowe utabaza nde wowe usaba nde hariho n'abasaba iyo batazi hariho n'abatamenya uburyo bagiye gusaba ugasanga abantu barasaba mu buryo butandukanye n'uko bari bakwiriye kuba basaba hanyuma Yobu rero aterura amagambo avuga ati njyewe nkurikije uko nyizi ntabwo nubwo nayibwira amagambo yo nyibwira kandi nze mbabwira aka kantu mu mico y'abantu tugira hari ibintu njyewe abantu bashobora kuba banziho ariko hari n'ibyo abantu njyewe mbaziho ariko hari n'ibintu byihariye Imana yonyine ibinziho yonyine abantu badashobora kumenya maze igitangaje hari n'ibyo njyewe mba niyiziho njyewe ubwanjye abantu batashobora kumenya icyo kora Imana yo yashobora kumenya aha niho Yobu yahagaze rero amaze kwahagarara aravuga ngo mbese yankangaza amagambo y'uburakari bwayo aravuga ngo ya uko nyize ngo nukuri yanyita ariko arangije hepfo nimuza gusoma muraza gusanga yaravuze ngo ikirenge cyanjye nagishinze mu ntambwe zayo haleluya ndabizi neza ko aho nashyize ntabwo havamo aravuga ngo inzira zanjye irazizi ngo kandi ngo izo nanyuzemo ntago nigeze nyiyoba ngo nyiteshuke n'umunsi wa rimwe umva rero umuntu ukwiriye kubwira Imana ahamya neza azi neza ibiri mu mutima we yarangiza agaterura akavuga ati iyi niyo nkwiriye kubwira mbese yankangaza amagambo ye burakari bwayo oya ahubwo yanyitaho kubera ko turaziranye inzira inyuramo ndazizi kandi ijambo ivuga ndaryumva neza cyane maze arangije aravuga ngo kandi kindi gikomeye cyane aravuga ngo inzira nyuramwo arazizi neza arabizi neza burya ko ntigeze nkebakeba sinaciye iburyo cyangwa ibumoso ariko reka nze mbabaze ubu tugiye mu ijoro ryo gutabaza uje guhamagara Imana waza guhagarara ahangaha ukabwira Imana tukavuga ngo umuntu wagiye gusenga ukayibwira ukavuga ngo izi neza inzira zanjye irabizi ko ntigeze nyicumuraho irabizi ko ntigeze nteshuka umunsi warimo wasanga inshuro nyinshi twarateshutse kandi Imana ibyo ngibyo irabizi ariko yo ikiza tuyikundira nuko ntabwo yanga ko tuyibwira mujye muza rero dutabaza kuko iriteguye kutwakira haleluya amaze gutanga ubuhamya bwiwe amaze no kumenya kamere y'Imana baziranye niho yateruriye atangira kuyibwira avuga amagambo akurikije ku buhamya yiyiziho ntabwo tuzajya kuvuga ngo tugiye gutabaza Imana tutazi Imana dukwiriye kumenya kamere y'Imana tukamenya n'umuco w'Imana tukamenya nuko dukwiriye kugendana nayo yavuze amagambo menshi ariko hari amagambo yavuze akomeye cyane aravuga ngo Imana ngo ijya yihisha mu mucyo wayo ngo yarangize igatwikira ikuzimu kw'inyanja kwihisha mu mucyo w'Imana ni ukuvuga iki Imana burya hari igihe tujya mu bibazo cyane cyangwa ikanyuzamwe akantu wajya kumva kubisa agatwenge nk'ako nigeze gukubita ariko umunsi umwe ikanakujyana mu nzozi ikagutembereza ikakwereka yakugejeje muri Amerika kandi wiryamiye ikakwereka ibitoki byabonetse mu rugo inzara yashize burundu yarangiza muri uwo mucyo yishe mukumva hajemo akantu k'akanyamuneza kuko ntiyakunda ko twuma ngo tugere ubwo duhogora iba yiteguye kugira ngo irebe ikarinda uwo mwanya igategera kugira ngo yumve ariko yabona dukomeje kuyishikamaho cyane ikanyuzamwe akantu k'umucyo ikakwiyereka haleluya iyi kwiyeretse rero ibishaka kukubwira aho ngaho fatiraho urakomeza ugafatiraho ngaho ntuteshuke ngo unyure ibuhande cyangwa iburyo n'ibumoso Imana tugirire neza cyane ariko yaravuze ngo dore itwikira kuzimu kw'inyanja buriya atabaye kubw'ubuntu bwayo ngo habeho kubw'ubuntu bwa Yesu ibintu byose biturwanya bigiye bizamuka bivuye ikuzimu satani n'abadayimoni n'imyuka mibi n'ibingorane n'ibindi byose byo duhura nabyo byazatumira bunguri n'uyu munsi nitwari kuba tugeze ahangaha
ariko Yesu ari hari aracyateza ibiganza. Haleluya. Twizeye ko n'uyu munsi kubera ko abo yacunguye yaravuze ngo azabajyana abishyire abamurikire data. Badaverwa umva nta muntu n'umwe wabasha kugera aba n'umugabo ye. Umugabo n'umugore baba bari kumwe, ntibishoboka ko umugabo yazageraho umubabaro wawe wagera. Reka mbabwire, muzi ko Imana umunsi umwe yigeze kuba yitwariye iri mu rugendo, igeze igihe iza kumureka nawe ishyiramo akantu pe k'agafunguzo. Yesu nawe araburirwa mu gihe yari acyambaye umuntu ijana ku ijana, nawe araburirwa aragenda. Murabyibuka muzasoma muri Matayo 26:46, burya umunsi yatabazaga akavuga rya jambo ngo eri eri, baravuze ngo arimo arahamagara Eliya. Ariko burya nawe yaravuze ati niki data kikundekesheje, nta muntu n'umwe bitanyuraho, nta n'umwe bitashyikaho. Yesu kwari ukugira ngo yerekane ko umuntu ashobora kuba mu kigeragezo atacumuye, atataye inzira, atayobye, ariko Imana igakomeza kuhahagarara itegereje kureba uko witwara gusa kugira ngo isoze umugambi wawe. Uyu munsi ntabwo ihinduka, iracyafite umurongo wo gukoreramo kandi iracyafite uburyo bwinshi bwo gukora. Umunsi umwe yahagaze kuri uyu mubyeyi ihagarika gahunda zayo, ihagaruka gahunda ye. Uyu mubyeyi witwa Hana twasomye, uyu nguyu bibiliya igaragaza ko yari umubyeyi w'ingumba utarigeze abyara. Iyo bajya guhamya ko yabaye ingumba, ni ukuvuga ko biba byaragenzuwe kandi byari bifite ibimenyetso simusiga bigaragaza ko koko atabyara. Nimuza kubigenzura muzasanga ko icyo kigeragezo yakibayemo igihe kirenga imyaka irenga 10, kuko bibiliya iratubwira ngo Penina yari afite abahungu n'abakobwa. Maze rero ku cy'umubabaro, iyo Imana yashyizemo agafunguzo kayo, iyo igeze ku cy'umubabaro habana n'ubwo hagira n'undi muntu wakomanga ntiyazahagera. Nicyo cyatumye Elukana aza kumubwira atari kose ko ndewe utarya ukabutanywa uyu munsi wa none. Njyewe ubwanjye ntabwo nkurutiye abahungu n'abakobwa, ntabwo nkurutiye abantu bose, urabona hari icyo wamburanye. Ariko ntabwo yari buzagere ku mubabaro wa Hana, ntibyashobokaga. Ibyo bintu rero biza kubaho ngaho. Amakuru twasomye hariya, twasomye Hana aza mu rusengero, ngo ikintu cyatumye ageza mu rusengero cyane ni iki cyamuteye umubabaro? Bibiliya iravuga ngo Penina yajyaga amubabaza cyane, urumva akamubwira n'amagambo yo kumushotora, birumvikana. Kuko Bibiliya ivuze ngo yaramubabazaga cyane, nuko byabaga bigaragara nk'aho bigoye. Kandi igitangaje cyari kiri muri ibyo ngibyo, umugabo we Elukana yatangaga imigabane uko umwaka utashye ngo bagiye gusengera hitwa Ishiro, agafata buri wese akamugenera umugabane w'igitamba aza gutamba, ariko yagera kuri Hana akamuha imigabane ibiri. Yamuhaga inkubwe ebyiri zisumbwe ku byo yari asanzwe ahabari, ariko ntibyamunezeze. Hanyuma rero ngo ajya gusenga, ubundi iryo zina ubwaryo rivuga ngo ni umuntu w'umunyamubabaro. Ajya gusenga ngo agiye gusenga, muzi ko gusenga iyo ikigeragezo cyabaye mu gihe cy'ibibazo bikomeye cyane umuntu ananirwa no gusenga, ngo yagezeyo byamutsikamira cyane akananirwa kuvuga ururimi ntirusohoke, ngo akajya kubitagura iminwa kugeza ubwo umutambyi yitegereje yarangiza akabona Hana ngo yabaye nk'umuntu wafashwe n'isindwe. Uko nguko niko bijya bitumerera, umuntu arababara watewe n'ingorane n'ibyago umuntu yakubaza, ukamubwira uti cecekere rwose, kandi ibyishimo uko bingana ni nako n'umubabaro ungana. Umugabo umwe yahakanye Imana ngo ageze igihe baza kumubaza ngo babona yishimye cyane, babona yanezerewe, baramubaza bati ariko uyu munsi noneho byagenze bite? Yari umufilozofi ngo arangije aravuga ati, arababwira ati ariko muzi ikintu cyabiteye, ati uyu munsi namenye Imana. Arabaza ngo Imana wayimenye gute? Yakoresheje ijambo ry'Igifaransa aravuga ngo je reconnais par un esprit de foi, nayimenye mu buryo bwo kwizera.
hanyuma ngo abafilozofi baramwegera baramubaza bati ariko kwizera se ni iki wayimenye mu buryo bwo kwizera mu byo twize kwizera ntikurimo none kwizera ni iki ngo buri kintu ababwira ati nimuceceke kuko ibyishimo byiwe ntago byatumagawe nuko yababwira ngo narizeye ariko kwizera yaragufite ari ukwe yarangiza akakugira akakugendana haleluya yakugendana ibyo yizeye bikaza kurema hanyuma kumenya imana kwiwe kumuhesha kuyubaha arangije yandika ibindi bitabo bitandatu bivuguruza ibyo yanditse ahakana ku imana itabaho imana ihabwa icyubahiro ndabatangariza ko uyu munsi umubabaro wawe nubwo waba ukomeye cyane ariko imana irawumenya ubwo imana iwumenya rero kumenya gusenga mu gihe cy'umubabaro ni ukugera gute hari intambwe zigeze kuri eshatu cyangwa se zabanenye umuntu ashobora gutera kugira ngo azagere muri iyo ntambwe yo kumenya gusenga mu gihe cy'umubabaro uyu mubyeyi uko bigaragara ngo yagiye gusenga ageze igihe kigeze imana iza kumwumvira musubiza bajyaga bajya gusenga akagenda bajyanye abana ariko umunsi imana yamusubijeho imuhaye umwana w'umuhungu witwa Samweli uwo munsi nimusoma neza muzasanga ko bagiye gusenga ariko we ntabwo yigeze ajyana na Penina kuko yari yarasenze avuga isengesho aravuga ngo numpa umwana w'umuhungu niwumva ijwi ry'umuja wawe ukampa umwana w'umuhungu uyu mwana nzamuguha azaba umukozi wawe noneho rero ni ukuvuga ngo kugira ngo azamujyane yagombaga kurinda ko umwana agomba kumara ya minsi ye umunani akamugenya akamukorera byose akamutunganya yarangiza akaba umwana mukuru utakicwa n'imbeho ukwiriye kugera igihe akwiriye kujyanwa mu nzu y'Imana kuko yagombaga kumujyana yari yaravuze ngo azamujyana namugezayo bivuge ko Imana imukwiye igisuzuguriro narangiza musiga aho ngaho avuga ati Mana isezerano nasezeranye dore wa mwana ndamujyanye ngo nuko baragenda bajya gutamba ibitambo ntumbaze defile yagendaga uwo munsi ariko agiye yajyanye umwana w'umuhungu ngira ngo yaragendaga avuga ati burya nanjye nabyara nk'abandi bose burya birashoboka hanyuma y'ibidashoboka by'abantu habaho ibishoboka by'Imana haleluya nubwo hari hashize imyaka myinshi ariko byarashobotse kwabyara kandi baramuhamirije ko ari ingumba ariko kubyara k'umwana wiwe niko kwatumye yongera kugaruka asubira mu nzu y'Imana agenda agiye gutamba iki igitambo cy'ishimwe atamba igitambo cy'ishimwe atanga n'umwana w'umuhungu muri za ntambwe navuze rero zituma umuntu agomba kumenya uko asenga mu gihe cy'umubabaro iya mbere nuko nimusoma neza muzasanga Yobu yaragiye gusenga ariko amaze kumenya neza akongera kwiyibutsa gukomera kw'Imana aravuga ngo ikora ibikomeye by'ububasha bwayo ngo niyo yonyine aravuga ngo izamura amazi ngo agahinduka igicu kandi ibyo ngibyo twabyigaga muri fizike ukuntu habaho ibyo bita evaporation urumva amazi y'imvura yaguye araje arakonje ahuye n'iby'ikuzimu byashyushye hahita habaho evaporation ukabona hari utuntu tw'utubure nimujya mu gishanga muzajya mukora umwe mwumva amazi arashyushye hanyuma evaporation niyo yongera kuzamuka yagera ku gicu hejuru hakaba icyo bita precipitation precipitation ni uruhurirane rw'umwuka w'ibicu by'ubukonje n'ubushyuhe hagahita habaho icyo bita condensation iyo condensation ni uburyo imvura iba itangiye gutonya ngo hakabaho twa dutonye dutoye muzabibona no ku mabati iyo hari igihe cy'ubukonje ukajya kumva ibitonye bitangiye kugwa nuko imvura igwa aravuga ngo uzamura amazi yawe ngo agahinduka ngo uyakura hasi ngo ukayazamura ngo ukayageza ngo agahinduka igicu ngo hanyuma ukayahindura ngo agahinduka imvura itonyanga arangije kuvuga gukomera kw'Imana arayitaka aravuga ngo igikora ibikomeye by'ububasha bwa ngo mbese ninde wabasha kugenzura ibyo ikora ngo igire icyo yitumye ngo kandi nta wabasha kwikoma mu nkokora haleluya ku munsi wo kugira rero icyo yitumye igambiriye kugira icyo ikora kuri wowe bisaba kugira ngo wibuke imbaraga yakoresheje umunsi yaguhagurutsaga bisaba kugira ngo umuntu yibuke imbaraga Imana yakoresheje igukuye harya hasi nabwa naryaje urwaraye udasinziriye na ya marira yaraye yabaye bisaba kugira ngo ugere kuri urwo rwego rwo kwibuka no kumenya neza gukomera kw'Imana
ntabwo umuntu yaza gusenga ufite umubabaro ngo uzuzana maganya gusa. Oya da, birasaba kugira ngo wongere wiyibutse ngo ariko buriya ntagiye nigeze kuvugana n'Imana, ese ntagiye yigeze kumbwira, ese nta n'undi yigeze kubwira, ese nta n'igitangaza yigeze gukora ku wundi munsi. Ibyo ngibyo ukabirondora kuri uwo munsi muri ikiganiro nayo ukagitegura ukiyibutsa gukomera kw'Imana. Iyo ni intambwe ikomeye cyane, kuko iyo umaze kwibuka gukomera kw'Imana unibuka ko nta n'ikikomeye cyabasha kwitangirira ngo kikome mu nkokora igambiriye kugutabara, kandi umunsi izagutabara itabara wowe nk'uko yatabara benshi. Haleluya! Ihagarara ku mwanya wayo igakora ikigambiri. Kandi mbabwire neza, murumva neza, nubwo uyu munsi si cyo nirata, ariko umunsi nifuje kuba injeniyeri n'uyu munsi no kuba nabishyitseho hashizemo imyaka 20 n'ingahe. Ibisoresha umwete n'umurava n'ukuboko kwayo gukiranuka, kandi ikabikora uko ishaka, kandi kuri uwo munsi igomba kubikora kugira ngo hatazabaho kuzitiranya ibyo mwarimu yakoze, ibyo pasiteri yakoze, ukazamenya neza ko ari imbaraga z'Imana ikomeye ikora ibyayo. Haleluya! Imana ifite ububasha, kandi ubwo bubasha ni ngombwa ko abantu bagomba kubumenya, ukamenya ko no mu rupfu ibasha kuba yadukurayo. Ikindi cya kabiri, ku ntambwe umuntu agomba gukora, ntabwo Imana ari ngome. Nubwo yakandagira uyu munsi bikaba byafunze, ariko ifite umunsi izafungura. Ni ngombwa ko tugomba kugera igihe tukayibwira. Umuntu agomba kwiyibutsa urukundo rw'Imana, kwibuka ko Imana itaturemeye kuzapfa, ukibuka ko Imana ifite ubundi buryo ishobora gukora kubw'urukundo rwayo, itabitewe nuko wakiranutse, itabitewe n'imirimo twakoze. Kandi Imana ntabwo igombera ibyo ngibyo. Hoya da, Imana ikora uko ishaka. Uko igenderera umukiranutsi niko yagenderera umunyabyaha, uko yamuha gutunga ni nako yaguha gutunga udatunze. Kandi uwa bugufi cyane ishobora kumuzamura mu gitondo, nicyo gituma yitwa Imana, kuko mu bubasha bw'imbaraga zayo bw'ibyo ikora itagimenyesha abantu, irabyuka mu gitondo yakwikangura ikavuga iti uyu munsi ni kwa Sebastien wundi bugiye gutaramira, kajya kubona rero mukabona naje nanjye ndi gukandagira neme. Nyamara umunsi umwe nabaga nambaye igipantaro cyatsemo hano, ya nta n'ibyiringiro, umugore umwe yigeze kumbwira ati shati nusubira kujya kwiga ukagira ubwenge, ati agira cye, ya ndavuga nti ndapfuye. Kandi koko wewe umuntu wagiye kuraguza udafite 12, ubwo murumva nari meze, nararaga mu kabari ijoro rigasimburwa n'irindi, sinashoboraga gusinzira ntanyoye inzoga. Ariko naho ngaho irahakora kugira ngo niyo mbyibutse gatoya itigera umunezero iryo joro ryose nkarara mu gitaramo nayo yonyine. Haleluya! Kandi ibi bintu mujye mubyumva neza mu rukundo rwayo, reka mbabwire, muzi ko iyo igiye kugutaramisha, iyo bantu twebwe muri icyo gihe iyo twajyaga kuraguza wagendaga nijoro ukagenda butaracya kugira ngo hatazagera n'umuntu muvugana. Kandi muri mwebwe harimwo n'ababikoze, ndabeshya? Namwe harimwo abangaba, namwe mwarabikoze, ariko hari icyo mwabonye? Ngaho nimumbwire. Ariko kubwo urukundo rwayo, iyo wibutse imbabazi yakugiri igushyira mu gitaramo cy'ijoro ryose, bugacya mu gitondo ubona wataramanye nayo, ititaye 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 kubwa Kristo Yesu. Haleluya! Mana yarakoze. Iyi ntambwe ni ngombwa cyane, ni ngombwa cyane, kubera ko iyo umaze kumenya ko Imana ari urukundo ntabwo ubona ko yakuzanira amagorane. Iyi ngorane zibayeho umenye neza, uba warize iryo somo ryo kumenya neza ko udashidikanya ko ibyo uzakora bizasohora. Indi ntambwe ya gatatu ni intambwe igomba kugaragaza neza ko ukwiriye gukomera mu byo wizera. Niba wagiye gusengera icyifuzo, ugomba gusengera icyifuzo uzi neza. Umunsi umwe nigeze gusenga, nagiye gusenga marayo iminsi nk'itatu ntarya nta namazi, maze rero nari mpfuye nze mbabwire pe rwose, ndagenda njyayo ndavuga nti nari navuze nti ndavayo ari uko imbwiye cyangwa se nze gupfirayo, burya no gupfa wapfa kure kugapfa. Ndagenda ndasenga umunsi wa mbere, wa umunsi wa mbere nzarirandya, ku munsi wa kabiri ndasenga, najyaga nsenga rero ubwa mbere iminsi ya mbere najyaga nsenga nka
ngasenga nkayibwira nkibuka utwo tuntu twose ndakwibuka cyagiye ngenda muri rijoro naguye na harya sinatembye hari umunsi wenda mwebwe muracyari batoye hari ibintu byitwaga kuvurefe byajyaga bibaho nimugoroba abantu bagiye kureba umutekano bagasanga twaraye mu kabari yowe bahingukiye unyura mu idirishya unyura hehe umunsi umwe rero nza kugwa mu giti cy'umwumbati kirantega nikubita hasi ndaharyama mbese no kubyuka ntibyashobokaga kandi nawo ngira ngo kari nka kane Imana inyujijemo kuko nuwari kunkurikira ntiyari kumenya aho nagiye naragize ntyangwa mu mwumbati nikubita hasi ndarambarara hano hani mu myumbati nuwankurikira ntiyambona burije neza neza ndamera nk'umuntu wahwereye kera amaze kuzanzamuka ndabyuka nako ibi bintu narindimo numva ndababaye ariko kubwa urukundo rwaye nimo ikomera amashyi yageze neza haleluya idukunda itishama kandi ibyo ngibyo njyewe ni kuvuga gatoya ariko wowe wakwibuka n'ibindi ariko iradukunda niba idukunda rero ugomba kumenya ugomba kuba uzi urugero udashidikanya uzi ku rugero igukundaho kuko uko ikunda Kristina niko izagukunda wewe Mutoni ikagukunda uko nguko ariko igitandukanye ni urugero Kristina azamenya ko Imana imukunda ruzaba rutandukanye n'urwo Mutoni azi neza ko Imana imukunda ibyo ni intambwe abantu bagomba kugerageza warangiza ukabona kujya kuyibwira hanyuma rero akantu ka nyuma ntabwo Imana niba twagiye mu ijoro ryo gutabaza uyu Yobu we yaravuze ngo mbese yankangaza amagambo y'uburakari bwayo y'imbaraga z'ububasha bwayo oya ahubwo yanyumva yanyitaho kandi yanyumva nawe uyu munsi yakwitaho ariko ninde muntu ukwiriye kuyibwira reka mbabwire iyo umuntu afashe gahunda yo kujya gusenga igihe kinini cyane mwakoze neza Imana ibaho umugisha kuko bari bamaramaje bakuye ku busabusa nta kintu na kimwe kandi gitangaje yizereye uriya si nawe wiyizereye ahubwo yizereye uriya yarasubizwa umva gukora kw'Imana ni ukuvuga ngo yarazi neza ko nta yindi intervention nta yindi gahunda nta wundi muntu wari kubonekamo yarabyizeye aravuga ngo Imana yo ibasha kuzabikora ndabikwizereye dorakira jyana ni ukuvuga ngo intambwe ikomeye abantu bagomba gukora ugomba gutegura gahunda yo kujya gusenga pana kujya gusenga ngo eh hariya barasenga namwe mwese mugahurura mukaza no buriya wari wakoze gahunda nziza gahunda y'ijeto abantu bagombaga kuza kusenga cyangwa bakabireka umuntu wari gufata gahunda yo kuvuga ngo ngiye gufata jeto yo kujya gusenga iminsi itatu yagombaga kuba afite impamvu nyamukuru imwe ebyiri eshatu zimutera gusenga amasengesho y'iminsi itatu azi n'icyo agomba kuzabonamo hanyuma iyo umuntu afashe icyifuzo kinini kimeze nko kwiyahura nk'uko nguko hagomba kumvikana ikintu mu ijuru kimeze gutya bahita babaza ngo ninde muntu usenga uriya muntu ninde uriya ninde uje gutera akaduruva yo hano ninde usenga bahita babyumva ijwi mu mutima bihita bikomenikana irakubita utangira kubivuga marayika akazamura bikagera mu ijuru bikagera mu bamarayika abantu bakazungutana arasengera iki ni muntu ki ntabwo bishoboka nubwo hashira imyaka igihumbi warasambanye utarihannye ukaba waribye amafaranga y'abandi ugatobora inzu ntibabimenye imyaka icumi igashira ugasambana ugakuramo inda imyaka mirongo itatu igashira ntibishoboka ntabwo Imana yabyibagirwa ntabwo ushobora gupanga amasengesho keretse ugiye gusenga kuvuga ugategura isengesho noneho rivuga riti Mana noneho ndashaka kugira ngo umpe imbaraga uyu munsi wa none njye kwatura rikaguhagurutsa rikakujyana ariko gusengera ikindi ndakurahiye mu ijuru bagomba kusubiza icyo kibazo marayika ubyakira agomba kubanza agasubiza icyo kibazo bakavuga ngo uriya ni umukiranutsi wa hano turamuzi arashaka iki bakavuga ngo hakurikiraho ibindi bibazo nzabibabwira ubuta tujye gusenga Imana ni muntu ki ukwiriye kubwira Imana ndagira ngo mbamenyeshe neza ko nta muntu n'umwe ubaho urwego yaba ariho ikigero yaba ariho udakwiriye kugira ijoro ryo gutabaza
yagatoki kabuze undi we abari kurira aho ngaho miliyoni ijana yagujije muri banke ziraho ngaho umusonga muri firigo birimo biranigana ku matabure hari ibiryo bisorora 15 ariko akoza mu kiko bikamunanira abantu bagomba kujya gutabaza njyewe narashatse mara umwaka wose ntarabyara kandi narabishakaga pe narifashe rwose narifashe ndikomeza mara imyaka 10 nagize umufiance arancika ndi muri ibyo ngibyo nanjye naye nararundukiye muri ibyo nayo nzi ko Yesu azaza nka mu gitondo ngira ingorane rero ko mu gitondo atari buze umwaka wa mbere urashira wa kabiri urashira imyaka 10 ishize yo nibuka ko nibagiwe gushaka ntangira kujya gusenga aho tubyariye tumaze no gushaka ntitwabona urubyaro ndavuga nti birabaye dutangira kujya gusenga noneho igitangaje ariko nari naramenye Imana mbabwire yu haleluya ariko biragatsindwa no kuba utarumva Imana ikubwira ngo mugira n'ikiganiro rwose reka mbabwire nimushaka muzareka kugaruka hanga ariko uzajya uzafata yitatu uzongera utegura izindi jeto bazagaruka hangaha bafata umwanya bazaze kugeza igihe umuntu azavuga ati ndabimenye neza ko ari wowe tuvuganye ntabwo nshidikanya ibyo bizatuma umunsi umujinya na bya bindi by'ikuzimu byose byazamukiye kuturwanya tuzajya kwiroha imbere y'Imana uyu nguyu yaravuze ngo ntabwo ngewe umuja wawe nasinze ntabwo nibeshye umva nkubwire ngewe sinanywe na vino ariko icyo naje gukora naje gusuka amaganya yanjye imbere y'Uwiteka wewe ubwira pasiteri kubera iki genda usuka amaganya imbere yawe y'Uwiteka ariko Uwiteka uramuzi ariko Uwiteka waramumenye niba waramumenye ukabuza ibyo yanga Yobu yarabihamije aravuga ngo ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe z'Uwiteka ngo kandi sinigeze urabizi neza mana urabizi ko ntigeze nteshuka iburyo n'ibumoso ngo inzira yawe ndayizi nagumye mu nzira wampamagariye kubamo haleluya aho ngahe uhari nushaka kujya ujya gutabaza mbese ni iki cyadutera ubwo ni amakuba ni ingorane ariko Imana ni urukundo yiteguye kutugirira neza mbifurije umugisha w'Imana mu nzu y'Imana mane washoboze kuzajya mutabaza muzi icyo mushaka kandi ntimuzajye musengera hejuru y'ibya ni ngombwa ko umuntu yitegurira gusenga urabanza ukitegurira gusenga ukajya gusenga ugomba kubwira Imana wavuga mu ijuru bikumvikana ibyo nibyo tuzaramiramo uyu n'uyu munsi impanda yavuga ariko yavuga turi gutabaza yavuga tutatabaje kandi mbabwire neza nta uri mukomeye utazajya gutabaza nta urimo n'uwasigaye azaza kuko impamvu idutera gutabaza irahari ihari kandi kuko Imana yashyizeho ikigereranyo kuri buri wese ishyireho akantu kayo kuri buri muntu agira umutwaro wiwe ufite uwaburaye ntagashobora kugira ikibazo kingana n'icy'uwavuye mu nzu wavuye mu nzu ntiyagira ikibazo n'icyo ufite ideni ntiyagira ikibazo kingana n'uwabuze akazi imyaka ingahe ako nakantu Imana iba yarashyizeho gusa kugira ngo abantu mukate tu paka hariya mu ijoro ryo gutabaza ntimuzabure mu ijoro ryo gutabaza ariko nimuza ujyuzana mutima wawe ujyuzana ikiri mutima wawe nazanywe no gusuka amaganya yanjye imbere y'Uwiteka arangije aravuga ku munsi Penina yamubwiraga ati tujya gusenga reka ndayambwira ati nimugende ati nanjye nzaba nza nzaza namuzanye umwana yakuze ni byiza ko nanone niba twasubijwe abantu babasha guhigura ikintu uko wagize Mane tugirire neza Mane dufashe mu ijambo ryawe ndagira ngo duhaguruke dusenge kandi rwose dusabe n'ubundi umuyobozi wa gahunda mwarimo atere ntambwaze hano atuyobore muri iyi gahunda birashoboka ko abantu bashobora gutabaza ugatabariza ku bintu urenga hejuru ugatabariza ku byakunaniye cyangwa ukabudasubizwa kuko utigeze kumenya iyo ubwira ijambo uvuga ntago ari ururimi ushobora kuvuga ngo mu ijuru ryumvikane wasubizwa gute tugiye gusenga mu byiciro bitandukanye ari kugira icyo ubwira Imana ubwo turi mu ijoro ryo gutabaza nawe uza kuvuga ngo nanjye nazanywe no gusuka amaganya yanjye imbere y'Uwiteka Imana mane tugirire neza.
turambura amaboko yacu tubwire Imana ifite imbaraga yavuganye na Hana yavugana nawe mu gihe utarambiwe yavugana nawe mu gihe warasaga n'umuntu warunaniwe ariko Imana ikaguha imbaraga uyu ni umugoroba Imana igiye kunyura ku buzima bwawe kugira ngo wakire icyo Imana yagambiriye hari ibyo Imana yiteguye gukora rambura amaboko yawe neza dushimira Imana dusenge hari ikintu Imana igiye gukora hari ikintu Imana igiye kurema Mana turagushimira muri uyu mugoroba turagushimira kubwo imirimo myiza turagushimira kubwo uwera kandi ugakiranuka turagushimiye tolapisa adefoke talaba teleste so egrar beniedestos waje unaniwe ariko ntabwo uri butaha unaniwe harahana Imana yakandagiye ubuzima burahagarara harahana Imana yakandagiye inshuti zawe ziragenda harahantu Imana yakandagiye ihumbi ibyo wari ufite harahantu Imana yakandagiye ibyo wari ufite ubiburu bireba wari ugeze ahantu utakaje icyizere ariko Imana iracyafite uburyo Imana iragira ngo guhishurire ibanga ryo kumenya kuyisenga mu gihe cy'amakuba Imana iragira ngo guhishurire ibanga ryo kuyisenga mu gihe wasaga n'ubabaye n'izina rya Yesu mbaraga zawe Yesu mu mbaraga zidasanzwe mu mbaraga zelebotele shikarabastanse grere ndumva ubwiza bw'Imana wuje muri iri teraniro Imana inyuze hano mu ijambo ryayo iyo avuganye na Yobu nije kuvugana nawe Imana ntiyahitamo kukubabaza by'iteka Imana ire mu rubyaro munda abaganga bagaragaje ko bitagikunze niko Imana igiye kurema ikintu kidasanzwe mu makuru yose wumvise harayo wabwiwe n'abantu abantu bakubwira ko nta kizaba bakubwira ko nta kizemera ariko hari itangazo ugiye kwakira ritandukanye n'iry'abantu bavuze Imana igiye kurema ikintu kidasanzwe ola pifor asate sana asate sana ndagira ngo bafite ibyiringiro by'uko Imana hari icyo yakora begere hano imbere bapfukame bajya kuyu mukeka bajya hano imbere dutabaza Imana ni iminota yo kubwira Imana ngo Mana turagukeneye iri ni ijoro ryo gutabaza ryo kuyinginga yikomangira uyibwire ngo ndi hano ababishobora mupfukame ababishobora abo bigora bazamuke tuje imbere y'Imana dusenge Imana bibwire ngo ibihesenge Uwiteka binyemeza kusubiza mutange inzira aho ngaho nari aracyara umwanya dupfukame imbere y'Imana tuyibwire ngo Mana turaje tuje gusenga hari Imana yumva gusenga hari Imana mutamuke vuba ndaza gusaba abantu babiri batwingingira Imana ikora ikintu kidasanzwe kubaho kw'Imana kuze hano kuze kuri buzima bwanyu niba kundira muzamuke muzemo nano hejuru ntacyo bitwaye ariko ndashaka ko dupfukana ku ruhimi rwayo tukayibwira ngo Mana watabara turakuzi cya gihe hari abantu bahamya ko Imana bayibonye numvise ijambo ryayo bundi bushya asate sana imvugo yiwe ni ihame tegereza umunsi n'isaha ugari data wabivuze bizoshika n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye nta ushobora kugara n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo yuguruye nta ushobora kugara rambura ibiganza byawe weguke were kumera nk'umuntu usenga itumva
ndagira ngo sa umwigisha wacu n'ubundi abanza basengera Imana. Dufata umwanya wo gusenga. Dufata umwanya wo gusenga. Niba hari n'icyo umutima wawe wakubwira. Bwira Imana ngo zanjye so wa mubi yanyanduje uzirimburuza iki. Zawe ubuntu bwawe bukanzaho. Birashoboka ko hari retije mwagiranye igihe kinini n'Imana, ariko iyo munsi ni umunsi wo kongera gusana ubusabane bwawe hagati y'Imana, ikaguha icyo yagufatiye ibigize igihe Imana ishaka kugusubiza. Ariko ubwo ijambo ry'Imana rimanutse riravuze ngo ntabwo uri butahane umubabaro waje uzanye, ugiye guhura n'Imana. Rambura ibiganza byawe basengera Imana. Mana, turakubashye muri uyu mugoroba, tuje mu isanzure ryawe, tuje mu bwiza bwawe, tuje harya ujye ukorera imirimo n'ibitangaza. Waravuze ngo abantu bawe bakubakira ihema ry'ibonaniro, uzazube hagati muri bo. Mana, tuje imbere yawe tuzanye imitima inyotewe no gushaka kumva ijwi ryawe, tuzanywe no gushaka kumva uvuga ukora imirimo n'ibitangaza. Yo, haleluya, haleluya. Mana, ndakwibutse ndi hariya mu ishyamba, ndakwibutse ndi hariya ruguru muri kave. Umunsi nakubwiye ukumva, n'uyu munsi ubasha kunyumva. Nongeye kugusaba Mwami Imana yacu, dusengere aba bantu, tubarambura ibiganza byo kwizera. Buri wese uko ananiwe, hariho abafite imvune zo mu mutima, hariho abafite ingorane z'uburyo butandukanye, hariho Mwami abafite ubumuga butandukanye, hariho Mwami abananiwe, hariho abafite ibyo basengeye byananiwe gusubizwa. Oh, haleluya. Mana, turagusabye kugira ngo wiyubahishe muri iri teraniro, wururukire kubana natwe, ukora imirimo n'ibitangaza. Ukubako kwawe gukiza kurakiza n'umunsi, urakiza ukabigaragaza. Korera byose kugira ngo Mwami bimenyekane kuri Imana ikora imirimo mu Gatenga, kuri Imana ibera hose icyarimwe, kuri Imana n'uyu munsi kizura bapfuye. Oh, haleluya. Kora imirimo n'ibitangaza. Girira neza uyu nguyu wabuze amafaranga yo kwishyura. Girira neza uyu umaze igihe kinini agutakira kubera akazi. Girira neza uyu nguyu umaze igihe kinini aruhijwe, adafite uwabwira, adafite icyo kurya, adafite uwaganyira, ariko ni wowe twizeye gusa. Urambura ukuboko kwawe umukoreho, tumuramburiye ukuboko kwizeye mu izina rya Yesu Kristo. Oh, haleluya. Ufite ingingo zimugaye turamwizereye, kugira ngo ari urwaye mu mutwe, ari urwaye mu gifu, ari urwaye ku maguru, Mana yacu, urambura ingingo zabo zikire, kandi ukore ukuboko kwawe kuze gukora iby'ubutwari. Kuko wabwiye umugaragu wawe Mose ngo izina ryawe witwa Yehova Rafa, bivuga ngo uri Imana ikiza. Aba bantu turabasengeye kugira ngo abaruhijwe n'umubiri bakizwe nawe. Abizere yabo basize mu mago barwaye, turabasengeye mu izina rya Yesu, kugira ngo ukore imirimo n'ibitangaza ahantu hazaba Imana ivuga, ahantu hazagaragara Imana ikora, ahantu hagaragara Imana ihembura ubugingo bw'abarushye. Abantu bakiri ibyaha bahembuke rwose, kandi bihanire kureka. Turagushimiye kumva gusenga kwacu, turagushimiye uko wumviye Hana, aba baje gusuka amaganya imbere yawe, dupfukamye imbere yawe, ni mu ihema ry'ibonaniro aho ubwirira abantu bawe. Haleluya. Babwire Mwami ubakoreho iri joro barare mu gitaramo, ku cyumweru bazaze mu nzu bagushima, ejo mu gitondo bazaza bashima. Nibasubira mu ngo bazavuga ko bahuye n'Imana, nibasubira mu ngendo zabo bazavuga ko bagendanye n'Imana. Kubako kwawe, ikiganza cyawe kibakoreho mu izina rya Yesu ufite ubutware n'ubushobozi. Turabizereye, tubaramburiye uku kuboko kugira ngo Mwami kujyane n'imirimo y'abizera, kandi ushyigikire ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Nimwakire imbaraga z'Imana no gukira no gukomera kw'Imana. Tuyikomere amashyi, tuyishimire. Izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen.